Ngwaruturirimbo mwabaga mufita aho ngaho murimo kuririmba ndetse n'amasengesho ariko nyine ngo biri mu bundi buryo budasanzwe. Ni cyane twazaga turirimbo turirimbo twanyamuje leti wa mabera 6. Umwana araza ngo amujigitirike ibitura. Ngo aragiturana ngo arara kibungana. Ariko hazaga tufasha cyane ko kuri refrain yo gusubiramo tukanezerwa cyane. Nuko yagituranya arara kibungana. Kiya gito. Iyo zagifasha cyane. Nk'amasengesho mwasengaga mu buhe buryo? Amasengesho gayo ntitwayagiraga cyane kuko amasengesho gazahindura imitima. Twazaga dutinya kuyakora ngo adahindura imitima. Ntimwari mwifuza guhinduka? Hari abo twigeze tubatiza mu izina ry'itabi. Tukamwibiza neza mu mazi, menshi. 80-75% ku ijana by'abakobwa babombotse muri byura. Abenshi nijyo wagiye babombora. Mu ijoro najyaga I Buzera, aho bita I Buzera muri Shaba, niyo hantu haba uburozi bwa mbere muri Afurika. None aho ngaho niho iryo joro n'iry'Imana yansanzemo. Insanzemo rero ifata inteza ubwoba kandi mu buzima ntaragiraga ubwoba.